Uyu mugabo ugenza gute? Arancitse. Ko yirukanse, ko yirukanse ukabyara. Jiwe, jiwe, mana yanjye, wa muntu abaye muzima, aragiye mwana. Yesu, nese Oya, oya, oya. Niwe Mureke. Wambujije amahoro, niwe wambujije amahoro. Mureke, nareke, simukweretse. Ntabwo Namukweretse. Ntabwo nari nzi ko inshuti yankorera ibintu. Namuhinduye inka, namuhinduye inka. Kamwereke. Ukambabara, ntabwo nzongera. Namuhinduye inka njyewe, kameze namuhinduye inka. Kujyana nakuzanye nk'inshuti yanjye. Numusabira imbabazi ndazimuha, nubyanga arakomeza abinka. Mbabare ukambabare. Kuva naba n'ubwa mbere. Urajya urisha umunwa nk'inka, uzane n'amahembe. Yes, kanizere ko umeze neza cyane, udukurikirana umunsi ku munsi, udahwema kora subscribe, like, share na comment kuri 500. Nizere ko umeze neza cyane. Nawe utameze neza, ejo uzamera neza, kuko iby'isi ni gatebe gatoki. Hari igihe ushobora kubyuka umeze neza, ejo ugasanga bimeze nabi. Aba ari kubera ikibazo cy'imihindukire y'umubiri cyangwa se y'isi uko iteye. Ku isi niko iteye. Baravuze ngo ni ya banana, igiti iteye pasi ngo cyatangitse bakanze mu shambre byabuze amavuta y'abademu cyangwa se nkakananiye abagugunyi. Kano kanya turi ku muganga gakondo, nazanye n'abantu babiri. Ndagira ngo nta kintu ndavuga kirenze, ndagira ngo byibuza wenda dutangire ntangire na muganga aduhereze ikaze iwe, nk'uko twasanze atwiteguye nk'ibisanzwe. Twaje tuhagera dusanga yateye intebe, tutanamuteguje ngo bimeze bite. So muga, ameze neza? Muraho, muraho, akana we kagenda kihuruza iteka kishanura. Oya, mujye mutwihanganira, niko kazi tuba Kugira ngo twarasangiye. Wigize akanyamakuru. Wapa, ariko yego, urakoze cyane. So aba twazanye rero, nagira ngo bakwibwire ko nabo ni abantu bakuru. Nagira ngo duhere kuri uyu nguyu mama witandiye. Nura ejo duhura yari yitandiye, sinzi impamvu, bagira ngo afate relax. Ndagira ngo tumwakire. Umeze neza? Yego, meze neza. Urongerejwe kugira ngo tubashe kumvikana, abadukurikiye babashe kumva nyine ikibazo cyawe na muganga agira icyo agufasha. Yego, meze neza. Amazina yawe? Amazina yanjye nitwa Gatesi Janati. Gatesi Janet. Yego. Okay, waturutse mu kihe gihugu? Ko navuze ngo waturutse hanze, byifashe bite? Naturutse muri Arabia Saudite. Okay, umeze neza? Yego, meze neza. Munsi ntabwo witandiye, sinzi ko byagenze. Nabaye mbishyize ku ruhande. Kuko mumaze igihe kirekire mubyambara. Yego. Okay, ndahera kuri wowe, ko cyane cyane ko niwe muntu w'ingenzi watumye nza hano kanya, nkaza gutungura no muganga, nubwo yarambwiye nawe, ariko nawe aba agira ngo nyine ankarume nk'umuntu ntazamumenyera muri make. So ikibazo cyawe ni ikihe? Muganga uyu nguyu afite ikibazo, agiye kukikugezaho. Nimba hari icyo wamufasha, uramufasha, ubwo niba bidashobokana nabwo turagenda. Njye ubushobozi ni ubwanjye. Njyewe iteka ryose mubwire imbaraga zanjye z'abakurambere banjye mu gicumbi, ndacyemera. Wemera ko nembera imbaraga zanjye z'igicumbi? Yego. Wanze. Ndabyumva. Reba, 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 panda hano, nakuriza iki giti. Utankozeho, ndabizi. Nakuriza iki giti, nagukozeho shatse na umva babyitaga parafu. Parafu urayizi? Parafo ni ukuvuga ngo urahekenya igiti n'amabati, sibyo byubaka inzu ubamo wavukiyemo. Abavukiyemo nyakarere ibyatsi n'ibindi. Njyewe uyu muntu mwaje nababanye ariko. Nabibonye kubera ko twaje dusanga Aje nababonye. Tuberwa ibyo ari byo, kandi n'ubundi wari Ufite ubizi. ikibazo, ufite ikibazo n'uyu nakubonye. Gikomeye rwose muga, mfite ikibazo mubyeyi, nagira ngo mufashe. Ndagufasha ariko. Mubwira ikibazo cyawe kugira ngo aze abashe kugufasha. Nagize ikibazo mu rugo iwanjye, umutware wanjye nta kinyumva, kandi twari tubanye neza tukiri hano muri Afurika, turi mu nkambi Mahamba. Wari uri mu nkambi Mahama? Yego. Tuza kujya hanze muri Afurika Saudite, hanyuma tuhageze mbona ubuzima butangira kugenda buhinduka. Umugabo namubwira ati: "Umugabo, ko nkeneye imodoka, reka data. Umugabo, ko tugura inzu dutera imbere," ntanyumva, nta mbese nta kinyikoza. Mugabo na hariya. Mu mabanga y'urugo rwose nta kintu akimfasha pe. Ku ibanga ry'urugo nta kintu Nahagera. Nta nyumva. Nanjye ntongera. Uraba Nagira ngo aho rwose biraza. undebere rwose ukuntu ibintu bimeze. Nkurebere, nta kindi kibazo, nta n'akandi kantu kakwinjire, wenda yaba akata hariya bikagera kuriya, nta kantu kakwinjire kagawutwara umugabo wawe? Ntabyo nzi. Nakubonye kuri YouTube, ndavuga ati nzaza nkushakishe umfashe rwose, kuko nabonaga ari ikibazo kinkomereye. Ni icyawe wenyine. None se umugabo wawe, mwana wanjye, ngufashe? Yego. Ngufashe? Babarira umfashe rwose. None se nininjira mu bakurambere nkasanga hari undi muntu waba waratwaye umuntu wawe, kugira ngo iza gahunda zo kuba zaje zo mu ibanga kwaje mwubaka urugo, nawe umuntu waba waguciye inyuma? Subiza. Nanjye icyo nicyo nshaka kumenya. Icyo Dore cyabuze. Nabibonye. n'ifoto y'umutware wanjye. Nabibonye, yimereze. Mwereke ifoto kugira ngo Rebe rwose urebe ikintu wa Hari undi muntu rero noneho usigaye amuca intege muri wowe, uranyumva? Eh? Hari undi usigaye amuca intege muri wowe, uranyumva? Reka da. Arahari. Ntabyo nari. Ufite ifoto n'amazina y'umugabo wawe? Yego, ndabifite. Urabifite? Yego, reka mbikwereke. Bwinyereke ngufashe. Dore ngibi. Nari ikizungerezi. Nabibonye, umugabo n'umujene. Umugabo wanjye n'umujene. Nabibonye, isi yaramuhinduye. None se wa mwana w'ibibazo we, umva, wemera yuko ibibazo ufite rero njyewe ndabikira, ihangane. None se nkukorere icyakuzanye? Yego. Nkigukorere? Icyo nshaka. Nkigukorere. Hari ahandi wanyuze ugapinga? Oya, nta handi na Nta handi. Aho wanyuze ni ahambere rero, kandi uzabona igisubizo ku mugabo wawe mu kibazo. Yego, icyo gisubizo nanjye Umva. nicyo nshaka. Kanze mbigukorere. Yego. Yampaye nka data bitangiyeho. None se Yampaye nka data. Nga ntabwo apfuye umwe. None se yampaye uyu mugabo ugenza gute? Arancitse ko yirukanse kukabyara jiwe. Mana yanjye, wa muntu abaye muzima, aragiye mwana, aragiye wa muzima, aragiye, twagiye kama tebuka tebuka muga, bimeze bite? Twagiye. Nabikubwiye, umva, ngwino hano. Bimeze bite nyine kuba ikubise hasi hano? Nabikubwiye. Nese bimeze bite? Tubwire ibiki wamubwiye. Ndi kukubwira ngo njyewe iyo wambwiye ikibazo cyawe, Mana yanjye. hari undi muntu uzi kwinjirira mu buzima ufitanye n'umugabo wawe. Muga, njye najya munsobanurire. Ariko impamvu yirukanse nicyo njyewe nkoze ku bibazo uyu afite. Nese arahuye n'ibibazo inyungu afite uriya kandi baravanye hanze? Yesu we! Umuntu twari inshuti koko, ubwo se birashoboka ko umuntu twabaye inshuti twavanye Yesu we. mu Rwanda tukajyana hanze yankora ibintu nk'ibi ngibi koko? Birashoboka. Oya, reba neza muga, reba. Reba neza, Neza muga. wasanga wibeshye. Nabikoze. Nanjye do reba, do iriya si ifoto ye? Turebe. Iriya si ifoto ye? Do. Ye baba we! Ye. Umuntu nizeye koko nkamubitsa amabanga yanjye, mana we, koko ese yabinkora? Ntago yabinkora pe. Sinamuka, umva. Uramuzi cyangwa ntabwo umuzi? Ni umushuti Mukwereke. wanjye twabanye imyaka N'uyu nguyu, tuvana mana mu yanjye. Rwanda tujyana hanze. Koko? Eh? Ese ubu ngo akaba n'abagome koko? Ntago yabinkora. Umva, uramusabira iki? Ongera unyereke neza. Ngiyi ifoto. Reba neza. Ngiyi ifoto ye. Mana yanjye! Wayibonye nawe? Cyakora Wayibonye? barabakera. Uramuzi? Oya, uramuzi? Ongera uyirebe, uramuzi? Mana yanjye. Ndamuzi. Ubwo nta muntu wo kwizerwa kuri iyi. Yes. Bamubarire se ubu ngubu? Wamusabira Ntabwo iki? namubabara n'ahantu Wamusabira umugabo iki? wanjye angejeje n'agahinda nagize n'amarira nagize mana we, nkarara ntanasinzire, nkarara nicaye. Wamusabira iki? Mumpera igihano kimukwiriye. Muhe igihano. Ariko ntumwice. Ntumwica ko muhe. Simwice. Ndamugira inka. Yabaye nka data. Ndamugira inka. Ahinduka nka gute we? Ndamwambika ibinono, muzamure mu Yabaye nka data. kirere. Mbese rero kandi njyageza hirya nimba abaye umudayimoni mbese mubura burundu. Afite isura nziza nk'iya, ndamugira inka. Muga. Yarambabaje, yarambabaje nanjye. Si inshuti Yandaje yawe. amajoro. Yandaje amajoro Ikibazo ngiza ni kimwe: turirukanse namurembera yanjye, mpita mubura burundu. None se Nimba uramubona? agiye ate? Ntumbaze bigenze. Ndamubona. Bigenze gute? Ndamubona, ndamugira inka, ndamwamugira inka. Hari ahantu se turi bumusange? Yarambabaje. We yandaje. Hari ahantu turi bumusange nyine wowe uzi? Yabujije kurya, yambujije abana kwiga. Muga abana banjye yababujije amahirwe yo kwiga. Umugabo yarampinduka. Ndamugira inka, ndamukwereka, ndamugira inka. Rero tujye kumureba rero aho ari. Nawe uracyana, uracyana. Oya, oya, reka, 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 reka. Oya, ntabwo ndi kwishyana. Tujye kumureba basi, tujye kumureba. Bihagije, yarambabaje. Ubundi ahangaha ndamugira inka. Uri bwongere umubone? Ndamubona, ndamubona. Kandi Yamburije ubwo yamaze abana kumuhindura. kwiga, yanyicishije inzara. Dore igifu cyafatanye n'umugongo. Muga use wagize ngo ni ukunanganaga, ni ukuri kw'Imana, Muga, inzara tugende rero, tujye yaranyishe. kumureba. Ngiye kuguha inzuzi ze ebyiri. Urazemera inzuzi ebyiri mu busitani bw'ibiti yanjye? Inzuzi ebyiri urazemera? Ndaguha n'akanyabugabo. Nimara kwereka umuntu wagize inka, N'akanyabugabo. Karagaruka. Data. Karagaruka. Uzi imyaka Se nzongera ndye, nongere mbyibuhe? Dore nabaye amagufa. Nakwa nyunyusi iragaruka. Munkurikire, tugende. Kaze mukwera kabikemo ngwende wino mukwereke, ndamuhindura inka. Muganga Sabini, ndamukwereka, mukwereka. Muganga Sabini, ndamukwereka, ndamuhindura, yaraguhemukiye. Inzara yaranyishe, muga nabaye amagufa. Agenda akagira nyunguro urongora, akagaruka, ndamukwereka. Munyura aha, munyura aha, ni ikirometero kimwe ndabana bagejeje. Yewe, ndebera, ndebera! Yesu, Yesu, Yesu we! Yewe, mbonye no nakasamutwe. Dore ibinono! Yewe, yewe, yewe! Ntabwo nzongera. Yewe Mana we! Yesu, nese mugana niba ibyo wowe ukabyara. Yesu, Yesu! Mana yanjye. Yesu, Yesu, Yesu! Mana we! Sha, nawe niyoroshye we, nawe niyoroshye we, muga. Oya, oya, oya! Niwe wambujije amahoro, niwe wambujije amahoro. Mureke nareke, simukweretse. Ntabwo Namukweretse. Ntabwo nzi ko inshuti yankorera ibintu. Mureke, umva, hagarara, sinamukweretse. Mana we! Ukabyara. Ni wowe koko wanciye inyuma bingana kuri Mureke namukweretse. N'ukuntu twari Namuhinduye inka, namuhinduye inka, namuhinduye inka nguyu. Kamwereke. Mugambabara, ntabwo nzongera. Naguhinduye inka ngewe mu kamege, naguhinduye inka. Wowe wankorera. Muga, ese ibi bintu? Naguhinduye inka ngewe mu kamege, mwari umva se. Nushaka umubare Kora ikintu kuko ibi iki ni igihano kirenze ibindi byose. Mubabarire, ngewe icyo wasabye nakigukorera. Ukuri kw'Imana rwose, ibintu ukoze abantu bose babibona. Baragutorotse ngo arirutse. Umuntu twari inshuti, ntabwo nari nzi yuko yankorera ibintu nk'ibi ngibi. Namukweretse. Ndamuretse. Umva, ndagusize muga, umukoresha icyo ushaka gusa usibe kumwica, ntumwice muga. Wamubariye. Wabarire n'ibintu wakoze wowe. Ariko yarambabaje bihagije, umuhane rwose. Muhane. Ndanagusize. Naguhariye kuba nakugize inka. Ntabwo nakujyana, ntabwo nakujyana, nakuzanye nk'inshuti yanjye. Numusabira imbabazi ndazimuha, nubyanga Rero. arakomeza abinka. Wamubariye ukabona. Kuva naba n'ubwa mbere. Urajya urisha umunwa nk'inka, uzane n'amahembe. Kamera, kugira ngo ugende neza rero, aho sinahaguma hatagira uhansanga ibintu byabaye. Tugende, tugende, tugende. Njyewe Iyi ndwara uvura rero? Indwara mvura abahemukiye abandi, bigatuma babatwara abagabo, bakabatwara ibyabo, bakagenda kunyaga iby'abandi, kugarura N'abatwara abagabo b'abandi. ibyibwe. Uranyumva? Nkurikira neza. Yego. Kugarura ibyibwe. Abantu barogesheje abandi, tukavura abantu barogeshejwe. Urankurikira? N'abagore bataye abagabo cyangwa n'abagabo bataye abagabo, abagore. tukabahuza bose, bakongera bakihuza. Ibijyanye n'ubutunzi byo byifashe bite? Ibijyanye n'ubutunzi, tuguha ubutunzi, tuguha ubutunzi. Twebwe tuguha ubutunzi uva ku mafaranga 40,000 tukaguha 5 miliyoni. Tukaguha None se ubutunzi. abari hanze y'igihugu bafasha iki? Abatabashije Tuvura kugera ku Gicumbi. abo muri Sabiya, tukavura Abamerika bose, tukavura Libiya, tukavura muri Kongo. Mukoresha Ndabikubwira, nkurikira. Nkurikira unyumve. Mukoresha iki nyine kugira ngo mubashe kuba Dukoresha imbaraga z'abakurambere muri gakondo yacu, ubutunzi bukaza, tukaguha ubushobozi, ukabaho ugakira. Wanyumvise? Yego. Biva muri gakondo, ukabona ubushobozi. Uranyumva? Yego. Uranyumva? Ndakumva. Imbaraga dufite ziva mu bakurambere, tukaguha ubutunzi, ugakira, ugakiranuka, ugakiranuka. Kuri WhatsApp se niho muvuganira? Kuri Muvugana kuri call WhatsApp. isanzwe? Uraduhamagara. Bisaba iki iyo guhamagara? Bisaba uzana ifoto yawe n'amazina yawe. Ukabyohereza kuri WhatsApp, ukamufasha. N'ikibazo ufite, niba ari umuntu ushaka kuvuza, turamuvura. Aho waba uherereye hose. Aho waba uherereye hose. Nkuri watwara umugabo w'abandi, Njye rwose sivuga byinshi ushatse cyane, njye cyane turaguhana kanigendere, kanigendere. kugarura ibyibwe. Nagiye pe.